Mugabasiki Comedy. Nawe cya cyana cyanjye cyatoromeye, ariko aha nzaba mbarirwa iby'aba bana b'iki gihe. Yewe yewe ye, ni karibu, ni karibu. Ni nako nonse tara amakuru. Yewe, amakuru ni ya yandi. Amakuru ni uko ngiye. Ujyanye iki? Ndi kugendera ku kabande gafite amaguru atatu. Yewe, nanjye rero sinzi niba aka kazuba ndi kari busige, nanjye ndagiye. Ni ukujya tukigendera, Dayimani ikatwihamagara n'ubundi twarabigenda. Urabona kano gaswete? Yego, kubikora. Yashaje, noneho na ka karima kanjye k'inepfo rero imvura yaguye iragatwara. Jewe cya gisore cyanjye cyarakagurishije, ntabwo nari isigaranye. Rero nanjye abahungu bacu tuzabagize. Jewe yarananiye, ntako nagize. Nimba ari uko namaze gusa, nimba ari uko umaze gusaza. Nakwemera. Nanjye ari ryo ntekereza ngo nse mukubita ifuni, ko arafunga, nkareba noneho nkavuga ati: "Se nubwo nta kintu ufite, ariko kano karuri yazagasigarana na kariya karima akasigaye umugezi utatwaye yazagasigara." Ariko nanone nkabona icyana. Njye nuko cyananira, ntabwo nagikubita ifuni, iminsi izakigisha. None se ibintu bamaze iminsi barimo rero murakutwaye, ntabwo njya mbona ndetse bari baba barimo. Ahantu umwe agiye n'undi niho undi ajya, bagenda bashoreranye bajya babuze akazi. N'iminsi ugiye kubona, noneho rero ejo bundi ngirenya rero baramutuburiye, ariko asigaye yarazezengeye ukuntu, ntago nanze ubwonko butagikora neza. Ngiye kubona kubona azaniye amabuye, niba ibirayi bisigaye byarabaye amabuye, ibyo byanyobeye, niba ari ibizimu be bamuhaye byarabaye. Ntawamenya, njyewe sinzi, none narose udufaranga mutuma amashaza nari nayo. Oh, no. Abwira ngo niba ngo ntabwo bakiyacuruza, ngo nimba ngo ibiki n'ibiki, ndamwihorera. Ni ukumufata uko ari nk'umwana wanjye. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Kuba nyina niwe. Blood of Jesus, blood of Jesus. Yamwihaye. Ahubwo wenda hari nk'ukuntu mbona twazabigenza biriya byana. Njya numva hari ibintu abantu bakunze kuvuga ngo ni indaramabuno, ko umusaza, ariko ntayawe cyane ariko nanjye najya numva ikintu cy'ikiyoka kizamuka, nkumva gifashe uruntu rwo mu mugongo kiraruzamuye, nanjye uko mbona gutya nanjye napfuye mpagaze. Rero ibyo nanjye kubwira abana, turashaka tubahe inzaratsi, tukaba turi ku bwonko kuko bazica abantu. Tukaba tugiye kubipapanisha nabi, noneho byazimarira iki? Byo ni ukureka tubitwara nk'uko uko N'ubundi ubona nabyo bitariho. Twaratinze kubigorora, ariko Imirambo yigendera, yemwe. Umurambo nyine, mba nari umurambo mba naramuvunnye akaguru. Rwazamutse muno, niba ari rwa mugiga na za rubaga impande. Yewe, reka ngende, nasanga cyananyingiranye. Gerayo, gerayo. Ishyaka akaba Cyari igice cyaryo. Banguka, banguka. Uba wicaye hano gatoya. Nawe nari numvise bigukomeranye. Mwere kuzajya muhagarara hejuru rero, ugenda ugenda urebe amafaranga ku meza, ugenda ujye kuzana igishyimbo. Rega muze, undi nubwo ngiye kuzana ibishyimbo, ko ibishyimbo rwose ntabwo kibishoboye. Ukwiye kumpa amafaranga, urumva? Ukayantuma hariya mu nzu rwose, harya muri cya kimugu ujya uyashyiramo, nuko nakibaza ukambwira ati: "Genda unzanire ibiro 50 by'inyama." 50 by'inyama se ndinare shaka uburyo ngomba kurya ibiro 50 by'inyama? Erega ukwiye no kwipfira, ukwiye no kwipfira rwose ukigendera. Genda. Nze ndebe amafaranga. No, no. Erega izina ni ry'umuntu, ngenda banguka. Uribanguka, nabikwise nakwitegereje nubwo ndi kubona ugiye kumbera ikirungo. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Muze, rwose njyewe ahantu hawe ukwiye kuzongera ukahubakisha, muze. Rwose ibintu wantumye byose njyewe nabizanye rwose pe, ngibi hano. Nabibonye rwose. Njyewe rwose ntabwo nagusuzugura. Njyewe ibintu wantumye rwose njyewe nabizanye pe. Jyana hariya mu cyumba, ndi kubona wabizanye ariko wagira ngo baguhaye amafaranga. Jyana hariya. Ntabwo, njyewe ndi muzima. Njyewe ndi muzima, njyewe ndi muzima. I don't want peace. I want problems always. Njyewe ndi muzima njyewe. Uze bigende ubanze gufungika. Abana b'ubu ngubu we, aha. Urugi rwanjye ngwino ufungire ariko. Funga se, gafunga ubwonko kahambiriye. Biremeye, biremeye. Hariho se wari uri mu biki? Tuzafungira isanduku ushagira vuba. Ahubwo se buriya Sohoka. wanze gufunguka, muze. Reka nze nanjye ngiye hariya hirya, ndaje ubwo nyine ubitunganye. Jesus is Lord. Ndatunganye. Wavuze ngo njyewe ngo ndaza ngo guteka, muntu w'umusore, njyewe ngo nkaza guteka kweri? Ukumva cyanagiye kiriya gisaza rwose. Mwebwe rwose. Baba. Ntabwo mwari uzajya. Uzuza. Bamwe bakunda. Mwari mwenda ku kwanyu. Ndasho kiba kimeze nabi. Umusaza ni umugome kuko ashaje. Uriya musaza gutya gutya. Umusaza rwanduranye. Nawe ugira umwanda hano, muzaba yahakubuye neza, nawe ugira umwanda. Niyo mirimo. Weho ajya cya gisaza cya ajya kunitarafu rwa ruzaza rwawe. Tata, tata. Umutuku, umutuku ujya yambaye umutuku uje kuyibona. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. Papa, papa. None se sha? Yego muzehe. Namaze kuva ahangaha, urugo rwanjye muragenda murugira aho banywera ibiyobyabwenge, ndi kubona. Twebwe? Kubona mwazezengeye. Twebwe? None kariya kazi ko numva sha. Oya, wa mwana rwose yambwiye ati rwose papa, rwose ngewe n'uyu muhungu rwose wa wundi wo kwa tarapu uri kumubona ni inyana, ni iya mweru, uri kubibona nawe. Ibyo bintu ni ndabibatoje. Ibyo by'akazi ni wowe wantoje ibyo by'akazi pe. Kunywa ibiyobyabwenge, ibintu Ibiyobyabwenge byose wowe urabibonye. Ibyo bintu babonye muri kugenda mutumaguza mutumaguza. Inzara ngewe uranyishe, urakire, urakire rwose. Dore kano kagwengeye. Uwo nguwo afite ibitotsi. Ibi si ibiyobyabwenge bibongoza, si ibiyobyabwenge bibongoza. Waraye uri kureba amafilime yawe. Aruna uyu yaraye ari kureba amafilime, papa. Muze ntabwo ukireba rwose, izo rinete baguhaye zarapfuye. None se ko ndi kubona hari akantu gasa nkaho gacumba imyotsi hano munsi y'amaguru? Agaki iki? Ikirere iki? Ubu se ntabwo kazimye? Yega muzehe we. Izina ry'Imana, ubuzima nawe ndaburangira. Hapo nk'ibisanzwe bababwiye ibyo nangiye kubabwira. Rero nshuti zanjye, niba bakunze iyi video, manuka aho ngaho hasi handitse subscribe, ukoreho, ufungure akazogera kugira ubone izindi comedy zizadusohora. Ugende muri comment utwandikire, like na share, 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.